Muri aba banyeshuri birukanwe harimo umunani bari barangije umwaka wa gatanu na babiri bari barangije umwaka wa kane w'amashuri yisumbuye. Aba banyeshuri bavuga ko batazi icyatumye birukanwa. N'ikimenyimenyi ngo na namwe ubuyobozi bw'ishuri bwigeze bubasinyisha ko hari amakosa bakoze. Ahantu bigeze batwandikisha ngo uvuge ngo warasinye ngo bagutumye umubyeyi nyaruko n'ababyeyi iyo bagiye kukwirukana banza bagasubiza umubyeyi bakamubwira ngo umwana yananiranye ibyo byose ababyeyi batunguwe basanga ngo batwirukanye nta kintu na kimwe. Ababyeyi nabo bavuga ko batigeze bamenya ko abana babo birukanywe kuko ngo nta ndangamanota bazanye, yemwe ngo nta nubwo bigeze babatumaho. No kuvuga ngo bigeze batanga bavuga ngo niba ari weekend cyangwa iki nta bigeze babaha, ahubwo nyine icyo nicyo cyadutabuye. Kuba nta rindi shuri ryigisha ibyo gukina umupira w'amaguru mu Rwanda byatumye babura aho berekera. Ababyeyi babo bavuga ko bumvishije ko bakwiye gusubira mu mwaka wa kane bagatangira ibindi, ariko ngo barabyanze. Uwo mwana rero yaraje turinginga ngo tumushyire hano muri isi yacu, umwana ati ntabwo najyayo. Nk'akarebe ntabwo yava mu wa gatandatu ngo asubire mu wa kane nk'ibishoboka. Ibo yibereye i Kigali nyine kwa mushikiwe. Aba babyeyi bifuza ko ishuri abana babo bigagaho ryaca inkoni izamba, nubwo ngo babaha kwiga bataha hanze ariko bakabareka bakarangiza amashuri yabo. Umuyobozi w'iri shuri Christophe Nkusi wavuga ko aba banyeshuri birukanywe kubera imyitwarire mibi yabo, yanatumaga muri iki kigo hagaragara imyitwarire mibi muri rusange kuko bari urugero rubi mu myitwarire idakwiye. Aravuga amwe mu makosa bagiye bakora bakabasaba kwisubiraho ariko ntibumve. Bamwe bagiye basohoka hanze y'ikigo nta ruhushya ndetse bakanagenda ijoro. Hari n'abafashwe n'abashinzwe umutekano mu mudugudu, mu gitondo twagiye kubafata kuri polisi. Ikindi mu by'ukuri nta bikoresho by'ameza babaga bafite, akaza avuye nko gukina n'intoki agahita akora mu biryo abandi banyeshuri bari kwiserivamo. Hari n'abagaragayeho gutwara ibiryo muri dorutwari bikurura umwanda, imbeba zikaba zaza abanyeshuri baryama zikaba zakwangiza ibiryamirwa byabo n'imyambaro. Muri aba banyeshuri ngo n'abasibaga ishuri basohotse mu kigo, hari n'uwari warajujubije bagenzi babiba ngo yagendanaga akanyundo ko kwishisha ingufuri z'ibikapu byabo. Ibi byose ngo byagiye byiyamwa abana kenshi bagasabwa kwisubiraho kubiga gukina umupira w'amaguru, hakiyongeraho ubutumwa bubabwira ko nibatihana bazabirukana kandi ko batazabona ahandi bigira kuko nta rindi shuri ribyigisha mu Rwanda. Ibi binemezwa n'umuyobozi w'akarere ka Huye wungirije ushinzwe imibereho myiza Annonciata Kankesha uvuga ko yabibwiye n'umubyeyi uhagarariye abandi. Kuko yaranabibabwiye yaravuga ati mudahindutse ngo mube abana beza bizabafata gusubira mu mwaka wa kane, muhindure ubuteyo mwigaga kuko futuboro ni nkaniri honyine. Ibi kandi ngo bagiye banabibwira ababyeyi iyo habaga hateranye inama z'ababyeyi, cyane ko iyo harangiraga iya rusange abafite abana biga gukina umupira w'amaguru bagiraga inama ya kabiri ibereka ko abana babo bitwara nabi. Ku bijyanye no kuba ababyeyi bavuga ko batigeze bamenya ko abana babo birukanywe, uyu muyobozi avuga ko nubwo batabahaye indangamanota z'umwimerere bitewe n'uko hari amafaranga bari bakirimo ishuri bari babahaye kopi zazo kugira ngo bazazereke ababyeyi. Naho ku bijyanye n'uko ngo ababyeyi batahamagawe ngo babwirwe iby'imyitwarire idahwitse y'abana babo, ushinzwe imyitwarire muri iki kigo avuga ko bitoroshye kubona ababyeyi kubera ko abana b'imyitwarire mibi batanga nimero zitabaho wahamagara ababyeyi ukababura. Ku bijyanye n'uko abana bavuga ko nta hantu bigeze basinyira amakosa, ushinzwe imyitwarire avuga ko aba banyeshuri batemeraga na rimwe gusinyira amakosa bakoze, kubasuzuguraga cyane ababarera. Kimwe n'abagenzi babo 12 bigaga mu yandi mashami nabo birukanywe, ariko bakaba barabonye ahandi biga bitewe n'uko ibyo bigaga biba n'ahandi, ngo nta nubwo batumwaga ababyeyi ngo batahe bajye kubazana. Bagumaga mu kigo bagacengana n'abayobozi cyangwa bakaguma bugufi y'ishuri, igihe bayo cyo kugaruka cyagira bakigaragaza ubuyobozi bw'ishuri bukabura uko babagira. Iyi myitwarire kandi ngo yabwirwaga ababyeyi mu gihe cy'inama ariko ntacyahindukaga. Umuyobozi w'akarere ka Huye wungirije ushinzwe imibereho myiza avuga ko nta mubyeyi wigeze aza kumureba ngo amukemurire ikibazo cy'umwana we wabuze ishuri, ariko ko baza kubikurikirana bakareba niba ntacyakorwa kugira ngo aba bana bayo kubura uko biga. Dutanze diretera atari ku kigo kugira ngo tubashe kubivuganaho neza turiho umurongo, ariko mu by'ukuri tuzabanza nabo bana tubanze tumenye rwose ko bagiye kwiga. Nsanze ntaho biga twasaba diretera agaca inkoni izamba, ariko n'abana bakadukorera komitimenti bakumva ko kwiga ni kimwe no kwitwara neza ni ikindi. Namubajije arambwira ati aho abo ngabo twabirukaniye noho ngubu niho disipline mu kigo noneho irimo, ubwo muramutse mubagaruye ubwo ntibyaza teze yuko wenda niya disipline nayo itangiye kugaruka yavamo. Ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu yabagaruka ku mbaraga, ugomba kuvugana n'ubuyobozi. Ntabwo mu bana magana ane nabige kureya reka wazanamo abana n'ubundi bigisha imico niba abandi utabashije kubashyira kuri rasamburoma abana bose barabigendeye ni processes. Ese abana bagenzi babo bo bakwemera ko abo bana bagufuka? Ubundi amashuri yigisha imyuga ngo asabwa kwigisha abana ku buryo barangiza bafite ubumenyi ngiro, ubumenyi rusange n'imyitwarire myiza. Bari abana birukanwe
ngo bari bafite ubumenyi ngiro n'ubumenyi rusange ariko baburaga imyitwarire myiza. Marie Claire Joyeuse, KT Radio mu karere ka Huye.